Imana imwibagirwa vuba pe. Tekereza ubuzima nanyuzemo mu rugo bakanyanga kubera wowe, kubera wowe. Ibintu byose nazanye byagiye, si twabigurishije, ngasigara ndya ubugari n'ibishyimbo. Nari mfite imodoka nziza nk'iriya, nkayigurisha kubera wowe, amafaranga yose nkayagutakazaho, nta n'impuhwe waje. Ariko nagukundaga. Naragukundaga. Warankundaga, narabibonye. Cyane. Narabibonye mu rugo bangira inama, nkaguhitamo ntazi ko mpisemo imbwa imeze nkawe. Nta n'ikintu ujya umugira. Nta kintu. Utegere n'amafaranga yo kugura byibura n'isabune. Nkakwihanganira udufaranga afite twose tukadusangira tukatumara. Nzi ngo nanjye nkunze urukundo ngo rwa nyarwo da. Ariko mama yari yarambwije ukuri pe. Kumva afitiye plani zawe. Ngo usigaye ufite madamu. Ese ubundi ari hera? Mwazanye se? Ari he? Musize hande? Uje kunshinyagurira kubw'urupfu rw'umwana wanjye wateye. Nateye muri he nabyo ko kandi nacyo cyakinzanye kugira ngo nsobanurire. Wabuze amezi 8, wabuze amezi 9, gutwita amezi 9. Ubu nzongera kubona umwana ryari? Nukuri ntawe nagushakishije pe. Warambonye. Ntako nageze kugira ngo nkubite hirya no hino kugira ngo nkubone. Nari maze igihe kingana iki ku buryo wahise uzana undi mugore?